Ku itariki 31 buri mwaka muri Afurika ndetse no mu Rwanda haba umunsi mukuru w'abavuzi gakondo. Kuri uyu munsi nyafurika w'umuvuzi gakondo mu Rwanda wizihije ku itariki 30 z'ukwezi kwa munani. Uyu munsi wijije kuri uyu munsi kubera ko ku itariki 31 z'uku kwezi hari umuganda rusange. Iki akaba ari igikorwa kibangaruka kwezi cyatumye umunsi uhinduka. Abavuzi gakondo basaga 1000 bari bitabiriye uyu munsi nyafurika w'abavuzi gakondo wabereye mu murenge wa Kimironko. Aba bavuzi gakondo bari babyambariye ndetse banabyishimiye cyane kuko bari bari mu mwambaro umwe. Bishimiye ibikorwa bamaje kugeraho ndetse banashimira n'ubuyobozi bumaje kubibagezaho. Kuri ubu ngubu bakaba bayobowe na Nyirahabineza Gertrude bashima ko amaje kubageza ku iterambere rigaragara. Mu mbyino zitandukanye bishimira umunsi nyafurika w'umuvuzi gakondo bagarukaga bashima bavuga ko aho bamaje kugera ari heza ndetse kandi banahawe inyigisho zitandukanye. Dore ko abavuzi gakondo bagiye barangwa n'ibibazo bigiye bitandukanye kubagiye babayobora babanziriza uyu Nyirahabineza Gertrude. Urakoze nitwa nyakaro samuel
abakora ubuvuzi gakondo nkaba nagerageje gutegura ikarita igaragaza uko tugerageza gukora ikoranabuhanga mu bijyanye n'ubuvuzi gakondo uko twifuza yuko ubuvuzi gakondo iba imwe mu nzego zishobora kugaragaza iterambere ry'igihugu mu gutunganya ibikomoka ku bimera cyangwa se biriya byose tuvuga bishobora kuba byafasha ubuvuzi gakondo ariko mu buryo bukozwe bijyanye n'igihe aha rero murabona yuko murahabona ishusho y'ibinini dufite imashini bita capsuleuse iyi mashini ya capsuleuse idufasha gukora ibi binini hanyuma ibinini bishobora kujyamo imiti itandukanye ibinini nabyo bishobora kugira amabara atandukanye kugira ngo bikoresha aba ashobora gukoresha ibinini nyine bijyanye n'indwara yaba afite aha ngaha ngira ngo urabona hano ku meza ibiri aha ngaha twabishyize aha ngaha kugira ngo bigaragare mu buryo bworoshye ariko hano ku bijyanye n'uyu muti dufite umuti witwa rwagantare uyu muti rwagantare twawise iryo zina bitewe n'ibiwugize ntabwo ari umuti umwe gusa ni ukuvuga ngo habayeho ibyo bita sinergi uburyo ushobora guhuza imiti runaka ya miti ikazabasha kurandura uburwayi bukomeye cyane uyu muti uvura amibe ku rwego rwa kiste inzego zose hari n'ubwo bageze ku bwonko dufite ubuhamya kuva mu myaka 12 ishize kandi yapimwe ku rwego rwa nirida irapimwa na kaminuza y'u rwanda uyu ni siro yawo nayo ijyanye nayo niyo twabanje bwa mbere iyi ngiyi yitwa nyamukuru iyi nyamukuru nayo mu bigize uyu muti harimo uyu muti witwa jiseng cyangwa se jiseng panax ikaba ifasha cyane cyane mu gufasha kongera imbaraga mu mubiri muri rusange ikaba ishobora gufasha muri mu rwego rw'imyororokere ikafasha cyane nanone mu bijyanye no kurwanya icyo bita umuvuduko w'amaraso yaba hipere cyangwa hipotansiyo hanyuma tukagira uyu nguyu nawo witwa nishengina turaza gusobanura impamvu y'ayo mazina uyu muti nawo ukaba ari antibiyotike iri naturele ifasha kuri za infection urinaire za tripomonas vaginalis rero iyi miti impamvu twayizanye dufite n'indi tucuruza muri shops zacu ariko ni umwihariko wazira umuze dufite n'iki cyayi cyitwa ni piatrifila nshimira nirida kuko yaduhaye imbuto tukayishyira muri jaride tukaba tuyidevelopa iburasirazuba dufite imirima yayo ikaba ari icyayi gifasha cyane cyane mu bijyanye na hipertension imitsi n'ibindi bibazo bijyanye na nervous system cyangwa se imitsi itandukanye Mfite umuti dukoresheje hafi imyaka 20 twabanje gukorana na yese ubu yahindukitse nirida bari baduhaye icyemezo twakoranaga n'ibitaro binyuranye ibitaro bya butare ibitaro bya kibuye na hano mu mujyi wa kigali uyu muti witwa umurinzi uyu muti twawuhaye izina ry'umurinzi kubera ko wongera ubudahangarwa bw'umubiri iyo umuntu awunyweye afite intege nkeya abasha kongera kugarura intege ni ukuvuga ngo kongera sisitemu y'umutekano mu mubiri w'umuntu uyu muti uvura indwara y'umwijima na B ndetse na C ikagenda inakingira umwijima uyu muti uvura indwara y'umuvuduko w'amaraso uvura igifu ndetse n'abana barwaye inkorora urabavura kuko harimo imiti inyuranye uyu muti rero wagiye gukoreshwa n'abavuzi gakondo banyuranye ndetse na ziri umuze umaze kuvuga noneho yarawukoresheje igihe kitari gityo ni umuti rero wafasha kandi twizera neza ko uzakomeza gufasha abanyarwanda kugira ubuzima buzira umuze murakoze imana duhana umugisha ivanze murabona bino bimera nubwo twazanye bikeya mu uyu nguyu babita mukunde u rwanda musanzwe mubuzi uyu bawita umushishiro uyu bawita umukongora uyu bawita umushyikura uyu bawita umuhururo w'abakobwa ibihurura ni byinshi uyu bawita umudasanwa uyu bawita umuturirwa uyu nguyu bawita ni umuti uzingura abakobwa bazinzwe uyu bawita umuguzanyana uyu bawita gutwi kumwe uyu bawita mvura idahita
ibamwita mudategwa ibamwita umwana w'umuba ibamwita n'umutuvura amahano ibamwita umunesha mu by'ukuri ibimera bifite amoko menshi arenga magana ngahe wenda bamwe babishinzwe abantu bashobora kuyakurikirana ariko turabihuza tukabivanga tugakuramo iyi miti kugira ngo tubashe gufasha bagenzi bacu bababaye uyu muti mureba ni umuti nakomguye muri 2014 uyu muti na produit chimique irimo urabona ko uyunguriye neza ukozwe mu mabumba n'igikukuri gusa wenda muze no gukoza ku munwa mwumve abadamu kwa kundi baba bari basamye inda agafata igikukuri agatangira kujya ari akotora ugasanga arafatiwe agashyira mu kanwa afata agafuniko kamwe gusa kuri uyu muti akakanwa ubwo ibyikirungurira kubabara mu nda bya bimenyetso byose bifata umugore utwite bikaba birangiye ibindi inzuzi murazizi ni imbuto z'ibihaza ariko zibasha gufasha cyane cyane nko kuri prostate abagabo indwara z'amara amakonsipasiyo n'ibindi byinshi rero muri make hari imiti y'abadamu bita ibanga kwa kundi abadamu bakunda kugira indwara zo kwishima mu gitsina ashobora gufata uyu muti agateka amazi akawucanira akawumimina akicaramo akicaramo barakumbaza bati ukorera hehe nkorera Nyabugogo hariya hafi yaho soko yo ku Muhima uyu muti uvura indwara z'ubuhumekero uterekwa mu nturusu ariko hakasohoka gaze iva mu nturusu niyo twita ekaripto kiriho ni totwangimana yabasejerere aha ni umuvuzi gakondo uhagarariye kampani bita ihore ivanze kampani bita murakoze cyane turagushimiye ubwo biraterwa n'iki acyara imyanya yo kwicara ariko nk'abanyarwanda muzi ko u Rwanda ari ingobyi yaduhetse twese cyangwa kandi kiduhe ubwitonzi n'ibyishimo n'umunezero akenshi aho rero kigira hino gatoya ubundi turirimbe nziza gihugu cyacu uje imisozi n'ibiyaga n'ibirunga ngo tuduhetse gahora n'ishyamba senga iyo bavuze gakondo abantu ba
hari giye bumva ko hari nk'amasengesho tugira ariko burya dusenge Imana ndetse turayizi cyane kuko twanarayihoranye kuko twahoranye Imana y'u Rwanda babeshya Imana y'u Rwanda yahozeho y'u Rwanda igataha mu Rwanda. Ndagira rero ngo mbere yuko dutangira iki gikorwa ndetse no kugira ngo gahunda nyirizina zitangire, nanone turasaba nyakubahwa perezidante wacu ko yaragiza abantu be ndetse n'abandi batanga muri rusange n'izi gahunda zacu aturagize Imana kugira ngo zikomeze gusohora neza. Usenge Imana yo mu ijuru kuko niyo yabashoje abashyitsi hano amahoro, mukaba mwavuye impande n'impande z'igihugu zitandukanye, mukaba mwashyitsi hano amahoro, Imana ibahe umugisha. Reka umuyobozi w'umujyi wa Kigali w'intara n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo nabo bigire hano, umuyobozi w'intara y'umujyi wa Kigali nihangane utambuke. Ngira kubereka Imana kandi dushimye abantu murakoze cyane. Kubara Imana tuhaguruke. Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, Mana ikomeye, Mana yacu, Mana igira neza. Igitondo cy'uyu munsi turagushimye. Tugushimye ko wabanye natwe ukiturema kugeza kuri iyi saha, tukaba turimo kuko abazima, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Warinze databuja abayobozi bacu n'indi gihugu cyacu. Warinze abaturutse mu ntara zitandukanye bageze hano amahoro nta gikuba cyacitse, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Data turagushimye kuko waremye amabuye ukarema databuja ikomoka ku nyamaswa ukarema n'ibimera, akaba ari byo databuja biduhurije aha ngaha kuko ari umwuga waduhaye gukora, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tuje hano ku munsi watugeneye, Data tuje kubana nawe aha ngaha. Turagusabye ngo uhuruke utubwire neza ibigiye kuvugirwa aha ngaha, ibikorerwa aha byose tubishyize mu maboko yawe. Amagambo ari kuvugirwa aha, ibinyobwa n'ibiribwa, ibyo watugeneye byose, Data buja mubyeze kugira ngo bitunge Data buja imibiri yacu n'ubugingo. Urakoze, murakije umuntu wese, icyo mpeje ni umwuka mubi mu izina rya Yesu. Data ndatatanya imyuka mibi mu izina rya Yesu. Ndatse umwuka wawe kugira ngo ari kuyobora aha ngaha, tuyisende twizeye ko ubikora mu izina rya Data n'iry'Umwana n'umwuka wera. Reka tugerageze abandi barabona aho bagenzi babo bahamagaye babayobozi. Abajyanama, umujyanama urahari, abajyanama mwinjire, zikomeye benshi. Mutangira mutwibwira amazina yanyu. Ngewe nitwa Ndekezi Joriji. Ndekezi? Joriji. Joriji? Ni umwe mu gitabo ni... Oya. Atari Joriji Baneti. Joriji. Ok. None turagira ngo tukubwire ubusanzwe ukora iki? Ngewe ndakubwira. Ukora iki? Ubuvuzi bwa gihanga. Indwara za Kinyarwanda. Uzivura gute? Indwara zitandukanye. Ariko ushoboye kuvura. Nk'izihe? Nk'abazimu. Abazimu? Tubwire ukuntu bavura rero. Abazimu iyo bateye umuntu mwahira umuti nkawumwa kuko umuti wanjye niwo gakondo ukomoka kuri nyogokuruza. Nyogokuruza yaravuraga nyogokuru barakuraga babyaraga mama. Rero nyine niyo nahise nkurikiza kuko mama imiti yarayiyeretse. Sekwa wari umukecuru utabishoboye, wamaze nk'imyaka 90 n'irindwi.
n'umukecuru ntabishoboye n'ibyo wuvura aracyari hose ariho umuti watemye uvura abazimu abazimu ubundi se abazimu bameze gute tubwire hari abantu batemera ko babaho abazimu babaho abazimu batera umuntu bajya kubona ukabona mu maso ukabona umuntu utazi ubona kwinjiyemo ukabona ukubise hasi nk'igicu ariko n'igicu nacyo kiri kwacyo kirabagura abo ngabo rero bagenda ukanira umuti ukamuhaukawumuka undi akawunywa ukawuha imiti yamaa hanyuma ufite abana ufite abana abana bangaho ufite abana tuba bageze ku icumi bageze ku icumi bageze ku icumi muri abo bana se abazi kuvura abo bazimu ni bangana bagiye mu warukoni wari ubizi yigire mu warukoni kandi bari yarabizi kuba yaragiye mu warukoni ubwo bwo n'abandi nari narigishije nabo bikorera iwabo ubu barahari bakura nari nareretse umuti kwambere uko nanjye mpfuye uwo muti utacika hanyuma tubwire kuvura abazimu bikumara iki yewe yewe bifitiye akamaro birantunze ariko sinabazimu gusa mvura n'umuti w'umwijima ndawuzi umwijima wuhe umwijima uba rwara ujya uvura abantu se bagakira bagakira hanyuma tubwire nyine icyo bikugejejeho n'icyo bifasha abandi yewe kuvura bingejejeho ibintu kuva nabyara abanange barize bajya mu mashuri arashaka nta mwana ukiri mu nzu narubatse naguze amasambu navanye muri uko kuvura ubu nyine mfasha abaturage nabo mpa akazi bagakora iwanjye nkabahemba ku mafaranga mvanye kuri ubwo buvuzi abantu se ubona ubwo burwayi bakunda kuburwara uburwayi hari ababurwara ariko bose siko baburwara kuko hari indwara nshoboye hari n'izindi zishoboye bagenzi banjye izuvura usibye umwijima n'abazimu ni izihe zindi izo mvura usibye abazimu n'intuze n'umwijima keretse hari nkweretse iyo miti nyikweretse ubundi ushobora kuza uje nka gusuzuma nabona indwara nshoboye kurya abazimu rero ntibatera kimwe batera batandukanye tubwire nk'ukuntu batera hari igihe bagutereza nko kwikubita hasi nk'icyo gicuri hajya gutegereza nko kuribwa umutwe cyane ntukire hari igihe bagutegereza kurwara akaboko kakajya kishika kakwishika noneho umuntu akaba yakwikubita hasi hari igihe bagutegereza akaguru ukumva akaguru kakabyimba baza batandukanye nk'uko nabo wabuze imiti yabo bitandukanye ngo tubwire noneho utuye hehe uvurira hehe yewe ubundi batubujije gushinga ivuriro ntabwo dushinga amavuriro umuntu araza ukamuha umuti agataha ntabwo turahabwa uburenganzira bwo gushinga ivuriro ubundi njyewe ntuye muri gisagara mu karere ka gisagara umurenge wa nyanza akagari ka nyaruteja umudugudu wa rugomero abantu bavuga yuko uri umupfumu abantu bose bagira ngo bose babita abapfumu kuko ubundi dufite amazina atatu hari uwo bita umupfumu umutenge umuvuzi ayo mazina nyine baraduha barayatwite ariko weho nyine uri umupfumu uko mutereta njyewe ndi umuvuzi umupfumu ni ufata imbehe akaragura cyangwa agafata ikimiguri akaragura cyangwa hari n'umupfumu uraguza umutwe akakureba akakubwira ibyo yakubonyemo njyewe rero ntabwo ndagura murakoze cyane ntabwo akoze nyakubahwa uhagarariye minisiteri y'ubuzima nyakubahwa ugahita uhagarariye national commission of UNESCO in Rwanda nyakubahwa uhagarariye nirida nawe uhagarariye rema banyakubahwa abayobozi muhagarariye abayobozi ba gakondo ku rwego rw'igihugu intara uturere n'abandi bayobozi mwavuye mu nzego zitandukanye namwe bavuzi gakondo mwese mbonye hano mwaje hano kwizihiza uyu munsi mukuru muri aho
iyi tariki ngarukamwaka murayizi yuko ari tariki twizihizaho umunsi nyafurika w'ubuvuzi gakondo mu Rwanda ndetse no muri Afurika hose. Ni umunsi mukuru twishimira uburyo tuvurisha ibimera, tuvurisha ibikomoka ku nyamaswa, tuvurisha amazi ndetse n'ubutaka, maze tukawizihiza tugahurira hamwe tukibukiranya umwuga dukora ndetse tukanarema urukundo hagati yacu nk'amasangirangendo bahuje umwuga. Iyi tariki rero murayizi ko ari tariki 31 z'ukwa munani za buri mwaka, none byabaye ngombwa ko tubishyira ku itariki 30 z'ukwa munani kubera ko habayeho ejo hazaba igikorwa cy'umuganda. Mwakoze cyane rero, nimwicare mugwe neza mu bavuzi gakondo, mwicare mugwe neza mu rwa Gasabo, mwicare mugwe neza mu Rwanda rw'amahoro rw'amata n'ubuki. Murakoze cyane. Yeah.
twarikesha abantu mwabibona twarikesha abandi twarusha rwego rwa ministeri murabona mufite abaforomo n'abaforomo kazi ariko banza mudafite itorero turashimiye ndashyikirwa nanone kugira ngo dukomeze uburyohe twicaye hano turi dufite ibirori hari insanganyamatsiko yacu y'abavuzi gakondo iki gihe y'uyu mwaka insanganyamatsiko yacu ikusamo abantu bafite ibibazo bavuga ko bakeneye kwiteza imbere
Thank you.
amashi urakize amashi neza neza kwanakuruka kwanakuruka Thank you.
uhagarariye Minisiteri y'Ubuzima muri iki gikorwa yashimye intambwe bamaze kugeraho tari ngombwa ko bakomeza kugaragaza ko batishimye ibi bakaba ngo babikora bandikira Minisiteri bayisaba gukemura ibibazo ariko abibutsa ko na mbere hose abagiye bandikira iyi Minisiteri bayisaba ko ubuvuzi gakondo bwahabwa umurongo nabo bari bameze nkabo avuga ko rero nta kintu bageraho mu gihe baba bakomeje kugaragaza ko batishimiye ubuyobozi abibutsa ko buri muntu wese ataba umuyobozi ndetse asaba ko inzandiko bandika zahagarara hanyuma bakayoboka ubuyobozi buriho ibi ngo bizatuma biteza imbere bave mu kajagari bakoreramo abibutsa ko kwamamaza ibikorwa byabo ku maradiyo n'ahandi hatandukanye atari byiza ubirega ukabishyira ku ruhande mutandukije inshingano ikindi navuga ni bijyanye no ku tubuze kuko ni ingenzi guhora kuri minisiteri z'abantu basaba kurengana abantu basaba kurengana za hato na hato z'ubwigunga ku buyobozi ugasanga ubuyobozi bw'agafaranga bumuyeho kizazaga bisaba kubiza agafaranga kuvaho agiye kubwa jeni nanone akazi izindi zisaba ko ubuyobozi kuvaho murumva ibyo nari umugore mwiza twahoraho benye bikenye mbonye ntabwo mbona ko ari ukwifuza impinduka ahubwo rimwe na rimwe ryabwira abantu abasha kuvuga ati twese tuyobore cyangwa tu kandi ntabwo abantu bose bayobora si byose mujye mwemera muyoboke ubundi abanyarwanda baravuga ngo uruhe umwami wo mu gihe umwe nta buguzi ndabarusha kandi abamuguze uruhe umwami wo mu gihe kitari icyabo si byo ubwo rero izo nyandiko rwose zitegereza ibisubizo zikwiye no guhagarara iki gikorwa kikaba cyarasoje biyakira ndetse buri umwe wese asubiraho yaturutse